tumenye Bibiliya. Iki ni ikiganiro utegurirwa na Dr. Venano Makegi ukakigezwaho na Transworld Radio. Soma kandi wige Bibiliya, usobanukirwe ijambo ry'Imana. Uraho neza nshuti muvandimwe uteze amatwi ikiganiro tumenye Bibiliya. Amahoro y'Imana nabane nawe. Kaze muri iki kiganiro ugezwaho nanjye Parfait Ntamvutsa. Ubwo duherukana twigiye hamwe igice cya 15 cyo mu gitabo cya mbere cya Samweli. Muri iki gice twabonye uburyo Sawuli yigometse ku Mana kubwo gukiza Agagi umwami w'Abamaleki. Tubona kandi n'uburyo Samweli yaciriye urubanza Sawuli kubwo kutumvira Imana. Nkuko nasize mbikubwiye, tugeze ku bice bidasanzwe kandi biryohera abantu batari bake. Wenda nawe unteze amatwi wabura umwe muri abo bakunda inkuru ivugwa muri ibi bice. Ibyo bice natinze kukubwira ni igice cya 16 na 17 mu gitabo cya mbere cya Samweli. Waba uzi ibivugwa muri ibi bice byombi? Aka kananga gatinze kuvamo ngo maze ngaruke nkubwira inkuru iryoshye ivugwa muri ibi bice. Ndagarutse mu kanya, ubu nyihanganiye gato. Transworld Radio. Oh, Transworld Radio. Transworld Radio. Transworld Radio. Sambirana, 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 Usemerera. Sambirana, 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 Usemerera. Imani happy icyubahiro. Mu gice cya 16 batubwira uburyo agahungu gato kitwa Dawidi kimikishijwe amavuta ngo kazahinduka umwami wa Isirayeli. Naho mu gice cya 17 batubwira urugamba rudasanzwe, intambara yamenyekanye kandi yavuzwe ku isi hose yahuje agahungu gato kitwa Dawidi n'umugabo munini witwa Goliyati. Imana yatoranyije Dawidi ngo abe umwami asimbure Sawuli. Yatumye Samweli i Betelehemu ngo ajye kwimikisha Dawidi amavuta ahinduka umwami wa Isirayeli. Kuko Imana yariho yirukana Sawuli ku ngoma, Dawidi yarahamagawe kugira ngo ajye acurangira umwami Sawuli ngo imyuka mibi imuvemo. Igice cya 16 kitubwira indi ngingo nshyashya. Tuzabona uburyo Dawidi yaratandukanye cyane na Sawuli. Dawidi yari umuntu w'Imana, naho Sawuli yari umuntu wa Satani. Mu gice cya 15 twabonye ko Imana yanze ko Sawuli akomeza kuba umwami. Imana yahaye Sawuli amahirwe arenze rimwe ngo irebe ko ashobora kuyumvira, ariko inshuro zose Sawuli yagaragaye nk'umwami mubi, akomeza kwigomeka ku Mana. Yari gukora icyiza ariko yaranzwe no gukora nabi gusa. Rero Uwiteka ntabwo yari gukomeza kureberera ibyo ngibyo ngo ategereze ikizava mu bwami bwa Sawuli. Oya, yari asanzwe azi neza ko nta cyiza kizava mu bwami bwa Sawuli, ariko Sawuli we yagombaga kumenya ko atari umuntu mwiza. Na Samweli kandi yagombaga kumenya ko Sawuli atari umuntu mwiza, kuko nawe yaramukundaga. Yewe n'abantu bagombaga kumenya ububi bwa Sawuli, kuko nabo bari bamuhisemo ngo ababere umwami. Uyu munsi jyewe nawe tugomba kumenya niba turi abana b'Imana bya nyabyo. Kubw'iyo mpamvu rero tugomba kugeragezwa. Dukeneye ubufasha bwa Mwuka Wera, kuko mu Baheburayo igice cya 12 ku murongo wa 6 batubwira ngo kuko Uwiteka akunze ari wahana kandi akubita ibiboko abo yemera bose ko ari abana be. Uwiteka yemera ko abakunda banyura mu bigeragezo. Ibi ni byo Imana yakoze no kuri Sawuli muri icyo gihe, kandi kugeza magingo aya ubu buryo Imana iracyabukoresha kubo ikunda. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Aya magambo tuyasoma muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 12. Mbega ukuntu Imana yarimbuye Abamaleki n'umwami wabo Agagi. Amaleki yari umuhungu wa Esawu. Abamaleki bateye abana ba Isirayeli ubwo bageragezaga kwinjira mu gihugu cy'isezerano. Imana yari yaravuze ko izarwanya Abamaleki ikabarimburana n'abazabakomokaho bose. Abamaleki bari bafite imyaka igera kuri 500 yo guhindura ingendo.
nyamara bakomeje gutera Uwiteka umugongo, maze nawe arabahana. Noneho tugeze ahantu Imana yatoranyije Dawidi kuba umwami ngo asimbure Sawuli. Imana yohereje Samweli i Betelehemu ngo yimike Dawidi aba umwami. Dawidi yari yaratoranyijwe n'Imana. Nubwo hari ibyo Dawidi yakoze bitanejeje Imana, nicyo kimwe nuko natwe tuyibabaza. Ndabeshya se? Hari umuntu utababaza Imana ubaho? Ntawe. Reka dusome mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 16 ku murongo wa 1. Haravuga ngo, bukeye Uwiteka abaza Samweli ati, uzagezayo kuririra Sawuli, kandi nanze ko aba umwami wa Isirayeli? Uzuza ihembe ryawe amavuta ngo utume kuri Yesayi w'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be. Nushaka unyizere rwose. Samweli yari mu ruhande rwa Sawuli. Samweli yakundaga Sawuli, kandi akababazwa no kubona Imana iriho imwigiza ku ngoma ya Isirayeli. Mu by'ukuri byaramugoye cyane Samweli kubwira Sawuli ubutumwa bwa nyuma ko atakiri umwami wa Isirayeli kubwo kutumvira Imana kwe. Samweli byaramugoye cyane kubwira Sawuli amagambo nk'aya ngaya. Mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 16 ku murongo wa 2 n'uwa 3 haranditse ngo, Samweli arabaza ati, nagenda nte ko Sawuli nabyumva azanyica? Uwiteka aramusubiza ati, jyana inyana y'ishashi, nugerayo uvuga uti, nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo, maze uhamagare Yesayi aze ku gitambo, nanjye nzakwereka uko uzagenza, uzansukira amavuta ku nzakubwira. Samweli yagize ubwoba bwo kujya kwa Yesayi, kuko Sawuli yari kugirira nabi Samweli iyo amenya yuko agiye kwimika undi mwami. Samweli byamuteye ubwoba cyane. Nidukomeza gusoma iki gice cya 16 tuzabona ko ari Imana yitoranyirije Dawidi. Imana yabwiye neza Samweli, ariko ntiyamuhaye amakuru yose uko yakabaye. Kuba Imana itarahaye Samweli amakuru ahagije yose, ibi byarinze Samweli cyane. Nuko Samweli ajya i Betelehemu mu nzu ya Yesayi, maze asaba Yesayi n'abahungu be ngo baze batambire Uwiteka igitambo. Mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 16 guhera ku murongo wa 6 kugera ku murongo wa 7 haravuga ngo, nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu, aribwira ati, nukuri uwo Uwiteka yimikisha amavuta nguye imbere ye. Ariko Uwiteka abwira Samweli ati, nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire, namugaye. Kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba. Abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima. Muri iyi mirongo yose bariho baratubwira amahame akomeye yo mu buryo bw'umwuka. Mu gice cya 15 Samweli yabwiye Sawuli ati, erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Aya magambo twayasomye mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 15 ku murongo wa 22. Kumvira kwawe nanjye nibyo bitugaragariza ko dukunda umwami Yesu Kristo. Gukunda Yesu ntabwo bigaragarira mu magambo, ahubwo bigaragarira mu buryo tumwumvira. Kumvira Uwiteka nibyo bigomba kuranga ubuzima cyangwa se imibereho ya buri mukristo wese. Shuti yanjye, iyo Imana iriho itureba yitegereza imbere mu mitima yacu, niyo yonyine ishobora kumenya ibiri bwina mu mitima yacu. Samweli yarebye ibigaragara, yarebye ibigango n'ubwiza bw'uyu musore Eliyabu wari ukiri muto, atekereza ko ari we Imana igiye gutoranya kuba umwami wa kabiri wa Isirayeli. Ariko Imana ibwira Samweli iti, nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire. Ati, uyu munsi ureke nitoranyirize umwami wa Isirayeli. Imana ishimwe kuko ireba mu mutima w'umuntu. Usanga twese dukunda guca imanza dushingiye ku buryo ki tubona abantu mu buryo bw'imiterere yabo inyuma. Cyane cyane abakristo iyi ngeso turayigira. Usanga ducira abantu urubanza dushingiye ku buryo basa, indeshyo yabo, imyenda bambaye, icyubahiro bafite muri sosiyete, imodoka batwara, amazu batuyemo, cyangwa se imirimo bakora. Imana nta na rimwe itoranya umuntu ishingiye ku bintu nk'ibi. Imana yabwiye Samweli ngo ye kwitegereza mu maso cyangwa igihagararo, kuko Imana yagombaga kureba mu mutima. Nuko rero Yesayi yereka Samweli abahungu be, buri wese amunyuraho. Kandi Samweli yari yabwije ukuri Yesayi kimuzanye, na Yesayi yereka Samweli abahungu be 7 bose. Mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 16 ku murongo wa 10 n'uwa 11 haranditse ngo, nuko Yesayi amurikira Samweli abahungu be 7, maze Samweli abwira Yesayi ati, aba si bo Uwiteka yatoranije. Samweli abaza Yesayi ati, abana bawe bose naba? Aramusubiza ati, hasigaye umuhererezi, ariko aragiye intama. Samweli abwira Yesayi ati, mutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza.
Mu by'ukuri na se wa Dawidi ntabwo yari kumutoranya imbere y'abakuru be barindwi bose. Icya mbere, Dawidi niwe wari umuhungu muto muri bose. Bivuga ko yari afite imyaka 16, yari umushumba, yari yagiye kuragira intama za se. Hari byinshi yari ataramenya bijyanye n'ubuzima. Rero Yesayi ntabwo yari kumutoranya ngo abe umwami imbere y'abakuru be. Kubw'iyo mpamvu rero yabaye nk'umwirengagije. Yesayi yari yizeye neza ko umwe muri bakuru ba Dawidi aza gutoranywa kuba umwami. Ni nayo mpamvu atigeze atuma kuri Dawidi ubwo bari bagiye gutambira Uwiteka igitambo. Igihe Samweli yamenyaga ko Dawidi yagiye kuragira intama, yahise avuga ngo iki gikorwa kirakomeye kandi ntabwo nicara nta nubwo ndya ntararangiza igikorwa cyanzanye. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 ku murongo wa 12 aravuga ngo nuko aramutumira mujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati haguruka umusuke w'amavuta ni wubwo. Haleluya. Uyu murongo uvuga ko Dawidi yari umuhungu w'inzobe. Bivuga ko yari afite umusatsi utukura kandi ko ugutwi kwe kumvaga vuba. Ariko hirya yo kuba inzobe, kugira umusatsi utukura no kugira ugutwi kumva vuba, yari umwana mwiza. Dawidi yari umuhungu w'uburanga. Imana ntabwo yanga uburanga. Ishobora gukoresha uburanga bw'umuntu. Niyirema uburanga ku muntu. Nta muntu n'umwe mu isi utazi kureba uburanga bw'umuntu. Iyo izuba rirashe byerekana icyubahiro cy'Imana. Imana izi kurema uburanga ku kintu icyo ari cyo cyose yaremye. Haleluya. Mbabazwa n'ukuntu abapagani ari bo bonyine basigaye bafatwa ko ari bo bafite uburanga gusa muri iyi minsi. Kuki abakristo bo batishimira ubwo buranga ni Imana yabahaye. Rero Dawidi yari umuhungu mwiza, ariko Imana ntabwo yamutoranyije ishingiye kuri iyo mpamvu. Imana yari izi umutima we. Dawidi yari yatoranyijwe n'Imana. Imana izi ibyo jyewe nawe tutazi kuri Dawidi. Nubwo hageze igihe Dawidi agacumura ku Mana, ukwizera kwari mu mutima we ntikwigeze gucogora. Dawidi yakundaga Imana kandi yarayizeraga. Yifuzaga iteka kugendana n'Imana. Imana yamutwaye mu ishyamba ijya kumuhanirayo ngo imwigishe ukuri k'ubuzima. Ariko ntabwo gutaka kwa Dawidi kwigeze kumvikana ngo yiteze rubanda. Dawidi yamaraniraga kubaka ubushuti n'Imana, kandi n'Imana yaramukundaga. Yari umuntu umeze nk'uko umutima w'Imana ushaka. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 ku murongo wa 13 baratubwira ngo Samweli ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akajyaza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Samweli yimikishije Dawidi kuba umwami, maze umwuka w'Uwiteka uza kuri Dawidi. Icyo gihe umwuka w'Imana ntiwongeye kuba kuri Sawuli ukundi. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 guhera ku murongo wa 14 kugera ku murongo wa 16 haranditse ngo icyo gihe umwuka w'Uwiteka yari yavuye kuri Sawuli, kandi umwuka mubi uvuye ku Uwiteka yajyaga amuhagarika umutima. Maze abagaragu ba Sawuli baramubwira bati dore umwuka mubi uva ku Mana niwo uguhagarika umutima. Databuja, tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bagushakira umucuranzi w'umuhanga, maze umwuka mubi uva ku Mana naguhangaho ajya gucurangira ukire. Ntekereza neza ntashidikanya ko umwuka wa Satani wahise winjira muri Sawuli. Abagaragu ba Sawuli nibwo bahise bamenya ko yari asanzwe arwariye indwara yo guhangwaho n'imyuka mibi. Hari abahanga mu by'umuziki bavuga ko umuziki ushobora guturisha inyamaswa y'inkazi ije ihorera ishaka kwica umuntu. Niko byagenze ku bagaragu ba Sawuli, kuko bahise bihutira gushaka umucuranzi mwiza wajya yita ku mwami Sawuli mu gihe yaba atewe n'iyo myuka mibi. Nuko rero batoranya Dawidi. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 guhera ku murongo wa 17 kugera ku murongo wa 23 haranditse ngo nuko Sawuli abwira abagaragu bati nimunshakire umuntu uzi gucuranga neza mu munzanire. Umuhungu umwe aramusubiza ati nabonye umuhungu wa Yesayi w'i Betelehemu. Ni umucuranzi w'umuhanga, ni umugabo w'imbaraga n'intwari, kandi n'umurwanyi. Aritonda mu byo avuga, ni umuntu w'igikundiro, kandi Uwiteka ari kumwe nawe. Haleluya. Nicyo cyatumye Sawuli atuma intumwa kuri Yesayi aramubwira ati nyoherereza umuhungu wawe Dawidi uragira intama. Maze Yesayi azana indogobe
ayihekesha amarobe y'imitsima n'imvumba ya vino n'umwagazi w'ihene, abyoherereza Sawuli bijyanywe n'umuhungu we Dawidi. Dawidi asohoye kwa Sawuli amuhagarara imbere. Sawuli aramukunda cyane, amugira umutwaza intwaro. Maze Sawuli atuma kuri Yesaya ati, ngusabye Dawidi ngo ajya nkorera kuko antonnyeho. Hanyuma iyo umwuka mubi yavaga ku Mana agahanga kuri Sawuli, Dawidi yendaga inanga ye agacuranga, maze Sawuli akoroherwa agakira, umwuka mubi akamuvaho. Dawidi yari umuntu udasanzwe mu buryo butandukanye. Dawidi yazanywe ibwami. Imana yitegereza mu mutima w'umuntu iyo igiye kumushinga amabanga akomeye. Muri iki gihe Imana yariho yirukana Sawuli ku ngoma, izana Dawidi ibwami ngo acurange inanga ye. Nubwo byari bitaramenyekana, ariko Isirayeli yari yamaze kubona undi mwami mushya. Inshuti yanjye, nyemerera dufate akaruhuko, ubundi ngaruke nkubwire ku nkuru idasanzwe, inkuru yamamaye y'intambara yabaye hagati y'agahungu gato kitwa Dawidi n'umugabo munini witwa Goliyati. Gumana nanjye, ndagaruka nyuma y'akano kananga. Imana ikomeze ikugirire neza. Sambirana, usemberera, wamamaza inkuru nziza. Sambirana, usemberera, wamamaza inkuru nziza. Inkuru nziza ni agakiza kabonekwa muri Yesu Kristo. Inkuru nziza ni agakiza kabonekwa muri Yesu Kristo. Sambirana, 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 usemberera. Sambirana, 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 usemberera. Imani yacu icyubahiro. Sambirana, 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 usemberera. Imani yacu icyubahiro. Sambirana, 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 usemberera. Imani yacu icyubahiro. Imani yacu icyubahiro. Imana rurema. Imani yacu icyubahiro. Imana y'agakiza. Imani yacu icyubahiro. Imani yacu icyubahiro. Igice cya 17 mu gitabo cya mbere cya Samweli ni kimwe mu bice bizwi cyane muri Bibiliya. Inkuru ya Dawidi na Goliyati yerekana uburyo umuntu ari umunyembaraga iyo ari kumwe n'Imana. Yerekana ko Dawidi nubwo yari agahungu gato, yari afite umutima w'Imana. Ntabwo yiyemeje kurwanya umugabo w'ibigango kubera ko abantu be bakozwe n'isoni, ahubwo yarwanyije Goliyati kuko yasuzuguye ingabo z'Imana nzima. Ubwo yasanganiraga umwanzi we w'ibigango, yahamije ukwizera kwe ku Mana, aravuga ngo, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Aya magambo tuyasoma mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 17 ku murongo wa 45. Reka turebe uburyo Dawidi yishe Goliyati, umugabo w'ibigango wakomokaga i Gati. Turasoma mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 17, duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 2. Haranditse ngo, bukeye Abafilisitiya bateranya ingabo zabo kurwana, baziteraniriza isoko y'i Buyuda, bagerereza kuri Efesidamimu hagati y'isoko na Azeka. Sawuli n'Abisirayeli nabo baraterana, bagerereza mu kibaya cya Ela, birema inteko kurwana n'Abafilisitiya. Isirayeli yari yasubiye mu ntambara none irwana n'Abafilisitiya. Mu by'ukuri aba bari abanzi bahuraho ba Isirayeli. Mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 17 ku murongo wa 3, baratubwira ngo, Abafilisitiya bahagarara ku musozi wo hakurya, Abisirayeli kuwo hakuno, hagati yabo hari ikibaya. Izi ngabo zose, iz'Abisirayeli n'iz'Abafilisitiya, zari zihagaze ziteguye kurwana. Mu by'ukuri zaratinyanaga kandi
ntabwo zashakaga kwinjira mu ntambara. Ibi birasa n'intambara turi kubona muri Isirayeli muri iyi minsi. Kuri kanari yitwa Suez, ingabo za Isirayeli ziba ziri ku ruhande rumwe n'ingabo za Egiputa ziri ku rundi ruhande. Noneho na hano rero Abafilisitiya bari bahagaze ku musozi umwe, Abisirayeli nabo bahagaze ku wundi. Hagati yabo hari ikibaya. Mu by'ukuri inshuro nyinshi Abafilisitiya nibo biyenzaga ku Bisirayeli. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 17 guhera ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 5 haranditse ngo, bukeye mu rugerero rw'Abafilisitiya havamo intwari yitwaga Goliyati w'i Gati. Ikirere cye cyari mikono 6 n'intambwe imwe y'intoki. Yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti riboheshejwe iminyururu. Kuremera kwaryo kwari shekeri z'umuringa 5,000. Niba ikirere cye cyari mikono 6, bisobanura ko Goliyati yari muremure cyane, arenga hafi metero 3 z'uburebure. Goliyati yareshyaga na metero zigera ku 9 z'uburebure. Yari umusore w'ibigango rwose. Yari kubasha gukina umwanya uwo ari wo wose mu mukino w'amaboko wa basketball. Mu by'ukuri izi ngabo rero zashakaga ko intambara yambikana hagati y'umugabo umwe wa Isirayeli na Goliyati. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 17 guhera ku murongo wa 7 kugera ku murongo wa 8 haranditse ngo, uruti rw'icumu rye rwari rumeze nk'igiti kiboherwaho imyenda. Kuremera kw'ikigembe cyaryo kwari shekeri z'ibyuma 600, kandi uwamutwazaga ingabo yamujyaga imbere. Araza ahagarara akomera ingabo za Isirayeli ati, kuza kuremera urugamba aho mwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya, namwe ntimuri abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimwihitemo umugabo amanuka nsange. Buri munsi Goliyati yateraga ubwoba Abisirayeli, abasaba ko bakwitoranyamo umugabo umwe akaza bakarwana. Ariko nyuma y'iminsi 40 yose nta n'umwe mu basirikare b'Abisirayeli wigeze atinyuka kumuhangara ngo aze barwane. Dawidi yaje kugera ku rugerero azaniye bakuru be ibyo kurya, kuko nabo bari batabaye mu ngabo z'Abisirayeli. Dawidi yari yumvise ko nta n'umwe wahangaye kurwanya Goliyati. Bakuru be bagerageje kubwira Dawidi ngo asubire mu rugo, ariko arangara bananira. Igihe Sawuli yumvaga ko Dawidi ashaka kurwanya Goliyati, yagerageje kumuha imyambaro ya gisirikare yamufasha kurwana. Ariko nubwo biruko, Dawidi yari akiri umuhungu muto cyane. Yaravuze ngo, simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye. Ati, ndarwanisha ibikoresho menyereye. Mbega ukuntu hano harimo isomo ryadufasha. Reka twe kwemera kuba abo tutari bo, cyangwa gukora ibyo tutahamagariwe gukora. Inshuti yanjye, niba Imana yaraguhamagariye gukoresha umuhumetso, wikoresha inkota. Niba Imana yaraguhamagariye kuyivugira, yivugire. Niba hari ikindi kintu yaguhamagariye gukora, gikore rwose. Niba yaraguhamagariye kuririmba, ririmba. Ariko niba atari byo yaguhamagariye, wibikora. Niba Imana itaraguhamagariye kuririmba ngo abantu bakizwe, wikwirushya uririmba. Abantu benshi muri iki gihe bariho barakoresha inkota, kandi intwari Imana yabahaye ari umuhumetso. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 17 ku murongo wa 40 haranditse ngo, ahera akasingira inkota, arayitwaza, yitoraniriza amabuyenge 5 mu kagezi, ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite, kandi yari afite umuhumetso mu ntoki. Nuko yegera Umufilisitiya. Abantu bamwe batekereza ko Dawidi yatoranyije amabuye 5 kugira ngo nahusha irya mbere afate ku yandi 4 asigaye. Inshuti yanjye, Dawidi yari azi neza ko adashobora guhusha. None se kuki yatoranyije amabuye 5? Igisubizo tugisanga mu gitabo cya 2 cya Samweli igice cya 21 ku murongo wa 22. Haravuga ngo, abo bose uko ari 4 babyawe na cya gihanda cy'Igati bicwa na Dawidi n'abagaragu be. Goliyati yari afite abahungu 4, kandi Dawidi yari azi neza ko abahungu be bashobora kuza mu gihe yaba arangije kwica se wabo. Iyi niyo mpamvu Dawidi yatoranyije amabuye 5. Uwo ni wo mubare nyawo w'amabuye yashakaga. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 17 guhera ku murongo wa 45 kugera ku murongo wa 47 haranditse ngo, Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranyije inkota n'icumu n'agacumu, ariko jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye.
uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli hariho Imana, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uwiteka kandi ari we uzabatugabiza. Urabizi, inkuru isigaye ni inkuru izwi cyane. Imana yahaye Dawidi intsinzi, maze yica Goliyati. Urugamba rwari urw'Uwiteka, maze Imana igabiza Dawidi Goliyati, aramwica. Muri iki gice cya 17 harimo amasomo menshi dushobora gukuramo. Urugero, igihanda Goliyati agereranywa n'isi, naho Sawuli nkatekereza ko agereranywa na Satani. Dawidi nawe akagereranywa n'umuntu wizeye Umwami Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riradukangurira ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntikuba kuri muri we. Aya magambo tuyasoma mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 2 ku murongo wa 15. Turi mu isi, ariko ntitugomba kuba ab'isi. Mbese ni irihe tandukaniro riri hagati ya Dawidi na Samusoni? Samusoni yashatse kuba inshuti n'Abafilisitiya kugeza n'ubwo arongoye Umufilisitiyakazi. Dawidi ntiyigeze na rimwe ashaka ubushuti kuri Goliyati, ahubwo yari umwanzi we. Ibiri mu isi byose, biri mu butegetsi, ubumenyi n'ibindi bitandukanye, ibyo byose ni umwanzi w'umuntu wese wizeye uyu munsi. Icy'ingenzi twakuramo muri iyi nkuru nuko kwizera Dawidi yari afite ariko kwamuteye kujya guhangana n'igihanda Goliyati akakica. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 5 ku murongo wa 4 haranditse ngo, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, ni ukwizera kwacu. Iri ni naryo somo Yosuwa yigiye i Yeriko. Yamenye ko urugamba ari urw'Uwiteka. Dawidi nawe yamenye ko adashobora kunesha urugamba kubwo gukoresha intwaro zo muri iyi si. Yakoresheje intwaro ze bwite, akoresha amayeri ye, ya yandi Imana yari yaramwigishije. Uwizera wese nawe akwiriye kumenya ko azatsinda urugamba kubwo kwizera Imana, bifatanyije no kwigirira icyizere bishingiye ku Mana. Reka dusenge. Ndagushimiye Mana, kuko muri Yesu Kristo umwana wawe ariho abizera twese tubonera intsinzi. Ibibazo uko byaba bimeze kose, uko byaza kose, utwibutse ko twubatse ku rutare rukomeye, kandi ko muri urwo rutare turi abatsinzi. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Shuti, wakoze kubana nanjye muri iki kiganiro. Ubutaha nzagaruka dutangirana igice cya 18 mu gitabo cya mbere cya Samweli. Ngaho amahoro n'umugisha biva ku Mana bibane nawe. Icyo cyari ikiganiro Tumenye Bibiliya. Niba wifuza kugira icyo ubaza, kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya, ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni igendanwa. Inomero ni 07 81 27 90 18. Ushobora kandi kutwandikira kuri page yacu ya Facebook yitwa Tumenye Bibiliya, cyangwa kuri email yitwa umucyo@yahoo.fr. Imana iguhe umugisha.